rero iyi formen ntago yo igira izina akanga kaka gahumura ukwako na kagahumura ukwako. Noneho njyewe ikintu nkora ndadufata uko ari tubiri nkashyiramo dore ukuntu mbigenza nkoresha guhaye ikaze ufunge video zanjye bwa mbere niba uri mushyashya hano ngiye nitwa Cyusa Educe nkaba nguhaye ikaze mu muryango mugari w'abantu bashaka gusa neza kwambara neza kwiga ndetse no kubona amafaranga. Guys rero nguhaye ikaze uyu mushyashya nkushishikariza gukora subscribe warangiza ugakanda kuri ako kazajya kari ku ruhande kugira ngo igihe cyose na uploadinze video uzajya ubona aka notification. Ikindi ndashimira nawe udahwema kunshyigikira uko bwije n'uko bukeye usharinga video zanjye uma like umva Imana yo mu ijuru ikumera umugisha. Guys rero nizere ko mumeze neza nanjye meze neza rwose kandi utameze neza rwose Imana imworohereze imuhe kumera neza. Isanzwe rero hano kuri Cyusa Educe mabizi ko nzanje kwabwira ibintu byiza bifite umumaro ibintu by'ubwenge utasanga ahandi. Uyu munsi rero tumaze iminsi tuvuga ku bintu bijyanye no guhumura, tuvuga ku bintu bijyanye no gusa neza. Uyu munsi nabazaniye akantu k'ubwenge, ngiye kukwereka uburyo ki ushobora guhumura ku mafaranga yawe makeya cyane wivangiye amaparufe. Hari ukuntu ugenda mu mujyi cyangwa ahandi hantu ukavuga ati mumvangiye parufe, mumvangiye nini kugira ngo ugire agahumuro keza, kugira ngo nyine parufe bakuvangiye zigere agahumuro keza. Rero nge naravuze ati ese kubeki twebwe tutabyikorera kandi bikaramba. Muri video y'icyumweru cyashize nababwiye ukuntu wahumura ukavanga amaparufe n'ibiki, ariko navuze se ubundi kukinjya kuvangisha parufe muribuka kantu naberetse kuko aka nisiga nyuma maje kwitera parufe umbabwiye ko bakamvangiye ku mafaranga 2000 kandi ako kantu rwose ushaka kukisiga karatinda, ariko wabyikoreye ndakeka ko ushobora kukamarana igihe kinini cyane kandi watatanze amafaranga yawe makeya. Rero uyu munsi icyo kintu nifuje rwose guhendwa kugira ute cyangwa guhangayika kuvuga ati parufe yanjye yashize, parufe yanjye yashizemo. Uyu munsi ngiye kukwereka uburyo ki ushaka kwivangira parufe n'uhendwe kandi ikamara igihe kirekire. Abantu mukunda guhumura rero nizere ko iyi video ari iyanyu, abantu mukunda gusa neza kumva gahumuro keza iyi video ni iyanyu. Ndaje rero tutanye na video yacu mbereka uburyo ki wakivangira amaparufe kandi nizo ukeneye kugira ngo uzivange. Ntabwo ari amafaranga menshi nk'uko musanzwe mubizi ko mbabwira ibintu by'amafaranga makeya. Ngiye kuza mbereka uduparufe turi buvange ukagira impumuro nziza ugahumura neza byiyubashye kandi ku mafaranga yawe amafaranga makeya pe. Ndaje mu kanya. Fungura tayari. Ah, cosa? Non mi gode cassa neza. Ma lascia. Guys, rero murabizi ko nza mbabwira utuntu tw'ubwenge. Ninza na tuno hari abantu benshi barita batumenya, hari abantu benshi. Hari abantu benshi bahita batumenya pe kubera kudukoresha cyane. None utu duparufe nge naradukoresheje, nadukoresheje akambere kashiramo, aka kabiri gashiramo apu. Nsubiye kureba nimero nashakaga, nakoreshaga ndayibura. Ariko mpita mbona ahantu ducuruza, ahantu hariho hose. Ndaza gushyiraho agapapuro aho ngaho, n'ubundi utu duparufe baturangura turi mu gakarito karimo utuntu twinshi. None ako gakarito hagiye harimo impumuro zigiye zitandukanye. None iyo uranguye ako gakarito cyangwa yuguza ako gakarito, haba harimo agapapuro kama nimero na parufe uko zigiye zitwa. Murabizi ko nigeze kubabwira amaparufe ahumura neza cyangwa amadodo yita ahumura neza. Rero niyo bagiye bafata bagashyira muri utu tuntu bakatugurisha kugira ngo wa muntu n'urugero utabashije kugura y'ibihumbi 50 abashe kugura ak'ibihumbi 200.
ubwo rero ako gapapuro ndasa kugashyiraho hano ngaka kariho ama nimero na parfu ko zigiye zitwa n'urugero 200 iyi ni ubundi zitwa sansiro for men hari sansiro for men hari na sansiro for women women naka ka pinki men naka kumukara noneho tuvuge aka ni E magana tanu urebye kuri ako gapapuro usanga ari nka ska yitwa skandale rero iyi formene ntago yo igira izina akanga kagahumurukwako nakagahumurukwako noneho ngewe ikintu nkora ndadufata uko ari tubiri nkashyiramo dore ukuntu mbigenza nkoresha ubundi ibi bintu uko ari bine izi ndazifata nkazihuza namara kuzihuza hapiririzamo gake muri iyi ngiyi nkashyiramo nakangaka noneho iyi ngiyi yo iguhumuraho igihe kinini cyane amasaha 28 kuri 28 iyi ngiyi ishobora kwimara na byibuza amasaha 10 cyangwa amasaha 8 niyo mpamvu naberetse ko muri video y'ubushize uyitera wamara kwitera ugasigaho ya yindi tuvangisha yindi tuba twavangishije imaraho igihe kinini cyane nta n'ubwiva mu mwenda none utu rero ndadufata nkaduhuza namara kuduhuza nkapirizamo iskandari yanjye ariko ni nosani spray nangiza nkarenzaho akaga parfe mbivangira he rero mbivangira muri aka gacupa cyangwa kandi kacupa mfite nuko nibagiye kukazana nago kari hafi ngo nkabereke ariko ndagafata nkagapfundura namara kugapfundura nka kandi nkasitukamo kano ka sansoro for men gakeya n'aka sansoro for women gakeya nkapiriza mu iskandari nangiza nkarenzaho akaba parfe ntacu gusaba ikivanga ahantu hariho hose akanga akarira ahantu hari hose wakajyana kwa ko kari karagenda iki nyine kari flexible kugatwara wagatwara mu isakoshi akandakeka ko nta sakoshi nimwe katajyamo rero ubwo nkakagendana ahantu hose iyo nyeneye kwisiga nkagakura mu isakoshi nkisiga narangiza nkagira ute mu nyangagasubizamo nkigendera nuko rero mbigenza kugira ngo mumure ntabwo guhumura ari ibintu byinshi ntabwo ari uguhumura ntabwo ari bisaba ibintu amaparufe yenze ibihumbi 50 akanga utungutu two none umva iyo utuguze ari nka tuni ukatanga amafaranga kuko kamwe kagura 200 ugatanga amafaranga yawe 800 umva umuntu uko akumvisha uyu munsi sika kumvisha uko akumvisha uyu munsi sika kumva abayumva nyine uri guhumura bigiye bitandukanye kandi akajya kubaza ari kuri wa muntu acuruza amaparufe abigenza gute kugira ngo ahumure impumuro zitandukanye ariko iyo ujya ukagura ya parufe y'ibihumbi 50 y'ibihumbi 60 umuntu ahora kumva muri ya mpumuro imwe gusa iyo ugiye ukagura nyine iriya parufe ngo y'ibihumbi 50 cyangwa iki umuntu ahora kumva mu mpumuro imwe gusa ariko iyo ugiye ukigura tuno twasansiro tw'ibihumbi 200 umva umuntu akumva uyu munsi ejo yushatse uranatuvanga ukakitera aho uteka mukahatera kandi ukarushaho kugira agahumuro kagize ute gasa neza hagiye harimo uduhumuro re tucecetse dutuje kandi pe ntabwo dushira mu myenda ntabwo umva ushobora kwambara imyenda ukazongera kawusubizamo kumva uracyahumura rero guys icyo nababwira nuko nzi ko mwese hano muba mukeneye nta muntu n'umwe udakunda guhumura nta muntu n'umwe udakunda gusa neza rero aka kantu ntukabure amafaranga 200 byonyine urahumura pe urahumura mba nagiye nkazenguruka imihana yose mvuga ati wow abantu banjye bagomba gusa neza bagomba guhumura neza pano wa muntu ugenda ahumura nyine adahumura neza wumva icyunzwe aricyo kimuganza wow nimbure bacyusa eduse mva ugomba kuba umusirimu kandi ku mafaranga yawe makeya afari ibintu byo guhendwa ngo ibishimishi n'iki wapi rero guys ndizera ko iyi video ibafashije ni nziza mugende mutugura ahantu hose kamwe kagura amafaranga 200 turaboneka hano hose bagura amaki bagura amavuta
bacuruza amavuta tuno tu parufe turaboneka. None ikindi kintu nakubwira nuko aka gapapuro nashyizeho hano kagufasha, ushaka kubukunda scandal, ushaka kubukunda indi parufe ihumura gute, ugenda hariho nimero na parufe uko yitwa, ubwo iyo nimero imachingana na parufe ushaka kugenda. Kwa bati ngiye ndashaka 500, 500 ibihumura nka scandal, abantu bazi parufe ya scandal. Ubwo rero ako kantu ka gapapuro nashyize hano kagufasha kugira ngo ugende ubaza impumuro ushaka, kuko tuno duparufe tugira amanimero 500, 200, mirongo ingahe, 300, mirongo ingahe, gutyo na gutyo. Guys, rero nizere ko ino video yafashije. Ikindi ndabasaba gukora subscribe, umuntu utarayikora mugakanda kuri like, igihe uri iyo video yanjye ntukajye wibagirwa gukanda kuri like cyangwa ngo usige comment. Comment zanyu ziramfasha. Niba hari ikindi kintu ushaka ko nzagukoreraho, ucyandike kuri comment. Ikindi, umuntu ushaka kwambara neza, umuntu ushaka kurimba bijyanye na taye, umuntu ushaka kumenya kujyanisha amabara, nayandikire kuri iyo nimero. Asemuha imyenda nkorera muri Tropical Plaza imbere ya Tedemi. Uramutse ushatse kwambara neza nyine nk'uko mbikubwiye, ngiye umwihariko wanjye ni ukuza nkakureba ukuntu uteye, nayiza nkaguha imyenda ijyanye n'uko uteye. Nyandikira kuri iyo nimero. Kandi ikindi, abantu bari mu ntara nkora delivery, ko hari igihe mbona umuntu ambwira ati umva cyusa ko nshaka imyenda se nkaba ntuye mu ntara yangeraho gute, nkora delivery rwose imyenda ikakugereraho ku gihe, kandi umwenda ukusa niko ukugeraho rwose. Iyo udafite karite nziza ndabikubwira, cyangwa iyo utagukwira ndabikubwira. Nta kindi kintu rero nkora mpita nkohereza umwenda wawe wamajije kwishyura. Guys, rero ikindi nababwira, mugende kuri Instagram yanjye mu following, niho biri kubera, ni gushyiraho udufoto, ndi gushyiraho imyenda ijyanye, wahigira kujyanisha, wahigira kwambara neza nawe. Ikindi kintu nakubwira ni kiramo, niba ushaka kujya ubona status y'imyenda yanjye, wanyandikira kuri iyo nimero kangwa ati cyusa savinga nimero yanjye kugira ngo njye mbona status yawe. Uyu munsi ushaka kutagura ariko ubutaha ukagura. Rero ndizera ko ibintu byose biri ku murongo, video nakagaruka kuva kwa mbere kujya kwa gatandatu rwose, kandi ibintu byiza by'ingirakamaro mu buzima bwacu. Business, get ready with me, inama zisanzwe, gusa neza, ibintu nk'ibyo ngibyo. Reka rero tuzahure mu video itaha, ndabakunda cyane, bye.